Nibyo koko ikipe ya Kiyovu Sport iri kwiyubaka cyane nk'uko wa rubimbajije. Urebye ni ikipe y'ubukombe, Kiyovu Sport ni ikipe y'ubukombe. Urebye rero mu myaka yagiye ishira, ngira ngo ntabwo ari kenshi yagiye igaragara cyane, ishobora kuba yagura umunyezamu wa mbere mu Rwanda nka Kimenyi Eve. Ikindi kandi ngigure rutahizamu wa mbere mu Rwanda nka Babu wa Samson. Ibyo ntabwo ari ibintu byakunze kuba ku ikipe ya Kiyovu Sport. Ikindi kandi urebe ngo ishobora gufata umukinnyi mu ikipe ikomeye nka Rayon Sport nk'uwo Kimenyi turi kuvuga ikamuzana, ndetse hari n'undi yakuyemo Eric Irambona, nubwo we twavuga yuko adasamaje. Ibyo rero biragaragaza ko ikipe iri kuyubaka cyane. Nk'uko wari ubimbajije, ikipe iri kuyubaka, haba hari impamvu iri kuyubaka. Ushobora kureba ikipe uburyo iri kwiyubakamo, nk'aho bakinnyi twari tumaze kuvuga Kiyovu Sport imaze kuzana, ndetse ukongeraho n'umutoza ukomeye nka Karekezi Olivier, utoza ku mugabane w'i Burayi, ndetse mu myaka ishize, ngira ngo ni mu myaka nk'ibiri ishize ari mu Rwanda, aza gutoza ikipe ya Rayon Sport, ntabwo byaje kugenda neza, biza kurangira asubiye ku mugabane w'i Burayi, bikoreka yuko hari gahunda ikipe ya Kiyovu Sport ifite. Kuri njyewe shampiyona yararangiye, irangira Kiyovu Sport iri ku mwanya wa gatanu n'amanota 35 muri 69 ashoboka, ndetse shampiyona ikaba yararangiye ku munsi wa 23 bitewe na coronavirus. Ibikoreka iki? Ibi byerekana yuko yari mu nzira nziza. Ariko nanone abayovu ntibakwirengagiza yuko baje kubona ko byose bishoboka ubwo bageraga kuri finale y'igikombe cy'amahoro bakira n'ikipe ya Kigali sezishize. Baje gutsindwa ibitego 2-1. Ibi byose rero bikerekana yuko Kiyovu ishobora kuba yararungurutse aho hose, ikabona yuko ishobora kwiyubaka cyangwa se ishobora kugira ibyikora mu gutegura ikaba yatwara igikombe. Abantu benshi rero bakomeje kwibaza ngo ese Kiyovu ngaya amafaranga iri kuyakura he? Kiyovu iri kwiyubaka gutya kubera iki na mbere yarahozeho? Kiyovu nibyo mbere yahozeho, ariko ubu ngubu byibuze urabona ko bitandukanye. Yahozeho iterwa inkunga n'akarere ka Nyarugenge, ndetse igenda ishaka n'abandi baterankunga batandukanye, ariko ubu noneho bakubwira yuko Kiyovu ifite umuherwe bita Juvenal. Uyu nguyu bakubwira yuko ni umucuruzi hariya i Kigali, ni umucuruzi ukomeye. Uyu rero akaba abwira Karekezi ati, Karekezi Olivier nk'umutoza icyo unsaba cyangwa se cyumbwira cyo gusinyisha umukinnyi ndamusinyisha. Niba umbwiye sinyishe ngende Imana Eric wavuye mu ikipe ya Police akaza muri Kiyovu, umukinnyi hagati mwiza cyane, ndamusinyisha. Nubwo Kiyovu nayo yari yatanze Twizere Imana Martin Fabrice mu ikipe ya Police, n'umbwiye Kimenye Eve bishoboka ndamusinyisha, niba umbwiye Babo Samson bishoboka ndamusinyisha. Uwo rero ni umuntu twavuga yuko utazi ibintu by'umupira. Abantu benshi bamubonye ku kibuga ubwo Kiyovu yatsindaga ikipe ya Gicumbi 5-5 ku bose icyo gihe, nibwo yavuze ngo ari ku bintu by'umupira ubundi bikora bite, ngo ntanye nawe ndi umukunzi wa Kiyovu ngo ese babona prime gute? Icyo gihe bahaye prime 100,000. Ibyo se rero bikoreka yuko hari abantu ubundi navuga yuko hari ibyiciro bitatu by'abantu by'umupira, nicyo twavuga ari ibyiciro bitatu by'abantu by'umupira. Ukibaza se bikorwa bite ibyo byiciro bitatu? Nk'uyu Juvenal nkubwiye ni umuherwe ariko utazi iby'umupira, ariko nani bakubwira yuko amafaranga menshi ari gukoresha ari aya kaburimbo wo yahoze muri Kiyovu. Ariko ubwo ni nkubwira ngo ibyo byiciro bitatu bigiye kumunga umupira w'amaguru mu Rwanda ni ibihe, iyo hatagize ukanguka ngo abikurikirane, ni ibi ngibi ngiye gusubiramo. Ubwo uhita wumva icyiciro cya mbere, abo ba kaburimbo ni abantu bahoze muri Kiyovu. Uyu Juvenal nawe nubwo aje gutya bakavuga yuko ashobora kuba akoresheje amafaranga ya kaburimbo, nubwo nawe afitaye mu kugura abo bakinnyi batandukanye cyangwa se ibyo bakomeje gukora, nawe ni umuntu w'umuyovu. Bimeze gute rero? Nk'uko nabikubwiye, hari abantu mu Rwanda, hari abantu bazi amateka y'umupira. Umuntu azi amateka y'umupira pe, ariko ntabwo azi umupira.
uhuza amateka ko warebye Kiyovu ikina na makipe muri Sudani, warebye Kiyovu ya za 90 1990 ikora saison idatsinzwe umukino numwe. Izo ni iyo ni Kiyovu yabayeho, sibyo? Ukibwira rero yuko ubuze umupira, ariko mu byukuri uza amateka y'umupira ariko ntabwo uza umupira. Icyo ni icyiciro cya mbere ushobora kuza kukigarukaho, kandi ni nacyo cyiciro cy'abantu benshi bari mu makipe atandukanye mu Rwanda bibwira yuko bazi umupira w'amaguru, ariko mu byukuri bazi iki? Bazi amateka y'umupira. Amateka rero ni iki? Amateka ni ikintu cyoroshye ujya mu ishuri ukakiga, ariko n'umupira wajya mu ishuri ukawiga kandi ukawumenya, kuko bakubwira yuko football ni science. Ndetse niyo bakoze ubushakashatsi bakubwira yuko Ubufaransa, igihugu cy'Ubufaransa kiri mu bihugu biri ku mwanya wa mbere mu kugira abatekinisiye b'umupira, mu kugira abantu bazi umupira. Sutari kuva wenda abawukina, abawuzi, umuntu ugusobanurira umupira ukawumva ukajya gukurikiza ibintu akubwiye kandi bigacamo. Ubwo icyiciro cya mbere nakikubwiye, hari abantu bazi amateka y'umupira ariko batazi umupira. Abo nibo benshi mu Rwanda mu makipe menshi uzagenda ubumva, uwumva umuntu ari kukubwira amateka ya Kiyovu, uwumva umuntu akubwira amateka ya Rayon Sports, ugire ngaza umupira yuko icyo yizi ni amateka, ibindi nabyazi. Abo nibo buzuye mu makipe yacu, kandi ni nabo benshi bayamunga, kuko nibyo bakangisha abantu b'abatekinisiye cyangwa se bagakangisha n'izindi nzego ziri aho ngaho, ukagira ngo umuntu azi umupira ku byukuri nta kintu azi cy'umupira. Hari abantu bafite amafaranga ariko batazi iby'umupira, ariko akaba afite amafaranga. Nabona kubwiye rero nabo ba Paul Muvunyi ubona muri za Rayon, nabo ba Kaburimbo nakubwiye muri za Kiyovu, nabo n'uyu Juvenal ubu ngubu uri gukora na Kaburimbo, bari gukora ibi bintu byose uri kubona muri Kiyovu Sport muri iyi minsi. Abo ni abantu bafite amafaranga yabo ariko mu by'ukuri batazi iki? Batazi umupira. Abo bandi nakubwiye baza amateka bona amafaranga bafite, baza amateka gusa, nibyo bintu bakangisha ariko ntabwo baza umupira. Aba kabiri nta mateka bazi, sibyo? Ariko bafite amafaranga ariko ntabwo bazi iby'umupira, kuva hari ikintu bakora. Icyiciro cya gatatu, kandi abo ba kabiri maze kukubwira abantu bafite amafaranga ariko batazi iby'umupira nibo bakenewe cyane kurusha baza amateka, kuko iki cyiciro cy'abantu baza amateka ndi kukubwira nicyo cyiciro rusange kiri ku mwanya wa nyuma, ariko mu Rwanda dushobora kuba dushyira ku mwanya wa mbere. Hari noneho abantu bazi umupira, abo bamwe bita abatekinisiye koko, uvuga ati uyu muntu azi umupira bitewe n'ibyo ambwira cyangwa se n'ibyo ari gukora, azi umupira ni umutekinisiye. Mu Rwanda barahari, hari abantu bitwa ba mabombe, ndamwubumva n'abo inspecteur bari abantu azi umupira, azi cyare cyo, azi football moderne, azi umupira wa kera, aragusobanurira ukabyumva. Harimo abantu basobanukiwe, abo ni abatoza, abo ni abatekinisi, ni abatoza. Ni umuntu wiga umupira akawiga akawumenya. Umutoza ashobora kuza akavamo directeur technique national, ni umuntu uzi umupira. Abo ni abantu bazi umupira, si abatoza bose baba bazi umupira, ariko harimo abatoza bazi umupira, harimo n'abandi bantu ku ruhande baba bazi umupira nk'uko nabikubwiye baba inspecteur. Abo rero abantu bazi umupira nabo mu Rwanda ni bakeya, kuko uzasanga barahari ariko ni bakeya. Iyo mvuze umuntu uzi umupira, ni umuntu uzi ko umupira ushobora gukinwa ugatanga inyungu runaka, ushobora gutegurwa gutya akaguhera hasi akaguha proje. Ni nkubwira ibya projet, nshobora kuguha projet y'ikipe ya Chelsea. Ni abantu bari bazi umupira, bari barebye bafata umutoza nka Jose Mourinho wamukuye mu ikipe ya Porto 2006-2007, bamuzana mu gihugu cy'Ubwongereza kugira ngo abakorere projet. Yari afite umupira w'amaguru, Chelsea yari ifite projet yo mu 2022 yuko izaba iri gukina kuri stade yayo. Yarafashe abakinnyi batandukanye yagiye itiza b'abana batoya, icyo gihe aribwo bazatwara igikombe, urumva? Niyo projet ya Chelsea yari ifite. Ariko bazanye Mourinho, bagura abakinnyi batandukanye hirya no hino, ya projet yabo isa nk'ayihinduka, ntabwo bizeraga ko babona ibikombe, noneho baza kubibona. Ariko kugeza amagingo ntabwo Chelsea gahunda yayo yo gufata stade yabo ngo bayagure ntibarayikora. Ariko n'abantu bazi iki? Bazi iby'umupira, bari babiteguye nubwo batangiye kurya za mbuto mbere. Imbuto batangiye kuzirya mbere, ariko bari babiteguye.
umuntu rozi by'umupira akora proje akayitegura kandi ikagenda nk'uko yiteguye bitewe naho umupira ugeze nibyo usaba nibyo ukeneye uwo ni umuntu z'umupira. Abo bantu bo mu Rwanda ntabwo ari benshi n'abahari ntibahabwa agaciro. Abantu bafite amafaranga mu Rwanda bashobora guhabwa agaciro mu mupira w'amaguru kubera yuko aribo batanga utwo duprime aribo bakora iki, ariko mu by'ukuri mu Rwanda baha abantu badafite icyo bamaze, abantu baza amateka umuntu wese yasoma akayamenya aza amateka y'umupira w'amaguru ukagira ngo uwo muntu azi umupira kandi ari amateka gusa. Ibyo rero nibyo mvuga byica cyane byica ikipe. Ikindi kintu navuga kwiyubaka kuri Kiyovu nk'uko warubimbajije birashoboka kandi iri kwiyubaka nk'uko tumaze kubivuga mu kanya gatoya, hari n'abakinnyi bandi zagura. Kiyovu imaze kubona ko igeze kuri finale y'igikombe cy'amahoro birashoboka ko yatwara igikombe. Kiyovu imaze kubona ko itangiye kugihangana n'amakipe atandukanye birashoboka ko yatwara igikombe. Kiyovu ntabwo ari ikipe gusa ushaka gutwara igikombe, ntabwo uburi ikipe y'insina ngufi umukinnyi wawe mwiza unamugumana, ahubwo nawe ukazana beza baturutse mu yandi makipe. Urebye Kiyovu ishobora kwigondera umunyezamu nka Kimenyi, umunyezamu wa mbere, ikigondera umukinnyi nka Babo Samson, hagati ha ikahakomeza nubwo ari abagiye. Ibikoreka yuko ari Kiyovu ifite gahunda kandi iri kwiyubaka. Tuzi amakipe yiyubatse, tuzi nayo byaraniye kwiyubaka. Liverpool yariyubatse kandi ubu ngubu proje bakoze urabona ko bazi ibintu by'umupira, iri kugenda itanga iki umusaruro. Ikipe y'igihugu y'Ubuholandi hari abantu batayizi, hari abantu bigeze bayibona mu gikombe cy'isi, ariko ubu ngubu yatwaye rya rushanwa bashyizeho ku mugabane w'i Burayi risigaye rikinwa rihuza ibihugu ryari rimeze nka Champions League ariko y'ibihugu. Ikipe y'igihugu y'Ubuholandi ubu ngubu iri mu makipe ahagaze neza, ariko mu gikombe cy'isi ntabwo bayibonye, yari yasezerewe yavuyemo, ariko baricaye baravuga ngo reka dukore proje yo barayikoze bihanganira ibintu bimwe na bimwe ariko bagira icyo bageraho. Ibyo rero ntibyagaragaye, ariko hari nabo bakabikanga. Iyo utazi iby'umupira rero bakabikanga nka Milanse AC Milan, abantu barayizi Milan yari ifite proje yazanye Bazilatani, ifite Batiago Silva, ifite bande bose, proje yabo iza gupfa baragenda. Ubu ngubu kongera kwiyubaka byarayigoye, icyo gihe ubusanga hatarimo abantu bakora iby'umupira neza. Kimwe nuko rero bishobora kwanga, kimwe rero nuko byakunda. Kugenda kwa Jabiri na Ruremesha kuza kwa Karekezi bivuze iki? Urakoze cyane kuri icyo kibazo, urakoze cyane rwose. Kugenda kwa Jabiri mutarambire umuntu wakinnye muri Kiyovu Sport akaza no kuyitoza mu bibi no mu byiza akahaguma, kuko Jabiri yakoranye n'abatoza batandukanye ba Kasambunga Andre, Jabiri yakoranye na Kiyovu igiye kumanuka mu nsheri 2017 Kiyovu yari igiye yaranamanutse ahubwo ku rutonde rwa shampiyona yari yamanutse, ariko waza kubamo kwa kundi kw'amashampiyona aba umupira utaratera imbere Kiyovu ntiyamanuka. Abo bose rero Jabiri yakoranye nabo, ariko igihe cyari kigeze ngo agende, kuko nawe ushobora gusanga ukamubarira muri bya byiciro by'abantu baza amateka kuko yakinnye umupira birashoboka ko yamenye amateka, ariko akaba adashobora gukora proje y'ibintu by'umupira, birashoboka ko yanaba n'umutoza mwiza ariko kamwe ndaduta ntiyagugezaho umutoza mukuru ariko ndaduta. Burya umutoza ushobora kumara igihe runaka gutya mu ikipe nta musaruro nawe atanga, ubona ikipe iri aho ngaho nta kintu burya bafasha, icyo gihe rero ushobora kumukuramo. Nabyemera ashobora, nago Jabiri ari umurejande wa Kiyovu, oya, yakinye muri za polisi, yavuye Rubavu, ntabwo ari umurejande. Kandi ikindi mu mitoreze ye ntabwo ari umutoza mwiza ku rundi ruhande nanone ku buryo bavuga ngo wamugumana, iki niba nta musaruro atanze. Nibyo ibintu ngiye bakoze nanakunze ni ibingibi. Kugenda kwa Jabiri na Ruremesha, abo ni abatoza bahari iwacu. Uzanye Karekezi Olivier afite diplomes, afite n'uburyo atoza abantu be, buryo umutoza wa mbere uza nk'uko umusifuzi wo hagati bamushyiriraho abalansmen bavuga ururimi rumwe bumvikana, sibyo, nuko umutoza agomba kuza gafata staff technique ye. Njyewe ndi umutoza nzi iby'umupira, mwama y'akazi muranyizeye, sinshaka bamateka, abo bajabiri ni amateka, ndashyiraho staff yanjye mu maya kazi, ndashyiraho staff yanjye kandi nawe muyihembe niba mushaka yuko mbereka rezilta. Ibyo gufata umutoza ukamuzana ukamushyiriraho Jabiri yari arasanzwe ari aho ngaho, uzi si ibyo ari bumubwira ari ibiki?
niyo ya mateka nakubwiye umuntu akaza akakubwira amateka ati Kiyovu nyamuneka twe twitoje imyaka ibiri ibi bintu baretse harawihakora hari umukinnyi udakorwaho icyo gihe urumva yuko uwo muntu ni amateka gusa ntabwo azi njye mfite ibyo nje guhindura kuko nzi ibyo ndi gukora nzi umupira wowe uri mu mateka ngo muri Kiyovu hari abadakorwaho muri Kiyovu bigenda gutya muri Kiyovu bikorwa gutya oya njyewe nje gutoza niba unyemera ndazana staff technique yanjye nibyo Karekezi Olivier kubaje muri Kiyovu agashyiraho na staff technique nshya ngira ngo icyo bazamubaza ni umusaruro wa projet hagati ya Kiyovu na Karekezi bafitanye natayerekana nta kindi kintu cyo kumuveba basaba bakuye mu byo azaba ari gukora n'abantu ashaka no kuvuga ngo n'umusaruro rero agomba kuwutanga cyane cyane ko n'abakinnyi bari kugurwa bakubwira yuko Karekezi ahamagara Fenara akamubwira ati boss ndashaka abanabo undi nawe rero akabagura mbere wasangamo abantu nka ba Theodore Theodore ni umuntu nawe ni amateka umupira icyo gihe kinari bukore imwe n'imwe n'umubwira ati zana kimenya ati muri rayo wamukuramo ntago byashoboka umanyezamu wa miliyoni 15 urumva ni wa muntu uri mu mateka kandi deal zirakorwa niba se ngiye wari we muntu nyeneye kugira ngo nware igikombe ndi umutekinisi w'umupira mbizi neza sibyo kuva muri rero niba ari amafaranga bisaba kukina yatanga kuki wowe muntu w'amateka umbwira yuko kugura umunyezamu wa mbere mu gihugu kandi uri muri Rayon Sports bidashoboka muri Kiyovu urumva ya mateka nkubwira abo bantu ni nabo bisha umupira w'amaguru mu Rwanda abantu batazi umupira ahubwo baza amateka bakibwira yuko bazi umupira ariko nyamara bibera mu mateka y'ibyo Apeli yakoreye mu Misiri y'ibyo Rayon Sports yakoreye muri Tanzania sinakubwira ibyo Atrako yakoze ibintu nk'ibyo ngira ngo n'icyo bivuze yuzanye umuntu uyu ufite proje ugashyiraho umukiri ukazana umutoza runaka nge nemera yuko umutoza agomba gushyiraho staff technique ye imwe azayobora apana bamwe bazaza kumubwira iby'amateka yahoze kumumena akaba ari byo agenderaho cyane cyane ko nakarekeza iviri y'Uburayi ndumva ari ibyo Kiyovu cyaba ari icyo gihe cyo gutwara igikombe urakoze cyane ya Kiyovu cyaba ari icyo gihe cyo gutwara igikombe nibyo natangiye nkubwira ngo icyo nakwita proje ikorwa bitewe n'uburyo ikipe ihagaze Kiyovu ntabwo ari bwo bwa mbere yabitwaye igikombe Kiyovu yatwaye ibikombe byinshi sibyo nahoze nkubwira ko Kiyovu igeze kurangiza saison yo mu gihe cy'1990 idatsinzwe sibyo ibyo se bigaragaza ko Kiyovu ari ikipe nziza ishobora gutwara igikombe mu gihe byateguwe neza ikintu navuga Kiyovu ukurikije recruitment ikora ndetse no muri iri gukora igiye kugura umukinnyi runaka ukamutanga amafaranga ukamukura mu ikipe ikomeye kandi ari umunyezamu tuzi wa mbere uri gufata rutayizamu wa mbere uri gufata bamwe mu bakinnyi beza bo hagati batanga icyizere ni ukuvuga ngo ubushaka igikombe Kiyovu mbere mu myaka nk'itanu ishize ushobora kuyireba uyu reka dufate na sezi ishize bari bafite umwana w'umuhanga Nizeyimana Juma umwana baje kumutakaza muri APR baramutanga sibyo bafite umukinnyi nka Mugeni Kakule Fabrice hagati amutanga muri Rayon bafite bagiye bagira abakinnyi bakomeye ariko ukabona ireko uyu mukinnyi agiye mu kipe mukeba icyo gihe ubugaragaza yuko uri muri gahunda yo kurera ukazabyazamwe abana amafaranga hari amakipe agira izo proje nka Southampton yo mu gihugu cy'Ubwongereza projeyo ni ukuzamura ba Sadio Mane ba Van Dijk bandi kabazamura bamara kumenyekana ufite gafaranga gahaho kajyana hari Dortmund abantu bafana Dortmund ntibazambwire ngo babarindire ko imanika igikombe byaba ari amahirwe ariko burya Dortmund ni ukuyibonamo umukinnyi mwiza kuko abakinnyi bajya muri ibaze ntumbwire uburyo Dortmund naba nayikuyemo umukinnyi mwiza nka Lewandowski nkamuzana muri Bayern byitwa ko njye mpanganya na Dortmund ngizanwara igikombe no way kereka igize amahirwe niyo amahirwe umuntu umubwira yo kugira niba ufite umukinnyi mwiza we muri Kiyovu uwo mukinnyi ukamutakaza ukamutanga muri rero cyangwa ukamutanga muri APR ngo kumva guha amafaranga ukeka yuko wazatwara APR cyangwa Rayon Sports igikombe ntibishoboka ariko niba Kiyovu nayo itangiye gutakaza amafaranga ikagura abakinnyi beza muri ayo makipe za mukeba ikaba yakura umukinnyi muri polisi ikaba yakura umukinnyi muri reyo
ikaba yakura umukinnyi nkuri ya Samson Baboa mu ikipe ya Sunrise ariko nduruteza mutsinda ikamuha yo mafaranga miliyoni zigera ku 10 birerekana noneho yarangiza ikagumana n'abakinnyi bayo beza ikagenda ibongerera amasezerano ibi ni bikoreka yuko Kiyovu Sport ifite gahunda yo gutwara igikombe ese koko cyaba ari cyo gihe Kiyovu Sport barayihabuye imanuka 2017 yabonye ko bishoboka mu gihe cyose nacyo mukoze birashoboka ko wanamanuka bakanakwibagirwa sibyo ariko noneho imaze kugera kuri finale y'igikombe cy'amahoro umwaka ushize igatsindwa na Kigali bitego 2-1 nabyo byaragaragaye ko n'igikombe wagitwara inzira rero ni ebyiri naramanutse nzi ukuntu bimera naranakinyengera kuri finale nzi ukuntu bimera birashoboka rero ko Kiyovu Sport yatwara igikombe kandi kukwiyubaka biragaragaza ko Kiyovu Sport ishobora gutwara igikombe niba ikipe ifite ruteza mu mwiza ikipe ikagira hagati heza ikipe ikagira umunyeza mu mwiza niki cyabuze gutwara igikombe burya ko no umupira w'amaguru abazo umupira w'amaguru umundi bakubwira ngo ikipe mu busanzwe sibyo ikipe ni umunyeza mu mwiza ikipe ni umunyeza mu mwiza ikipe ni attack nziza bizakugura kubona ikipe yatwaye igikombe idafite umunyeza mu mwiza ushobora kujya hanze ukazireba Liverpool yabuze igikombe cya Champions League kirana Real Madrid kubera umunyezamu mubi. Bakubwira yuko iza kubifite umunyezamu nibazanye umunyezamu neze twara Champions League. Umunyezamu mwiza. Aho niho hantu hambere uhera. Kubera iki abahanga mu by'umupira bakubwira yuko iyo byanze. Iyo ibitega imbere bitajyamo. Sibyo. Iyo defense yananiwe umunyezamu ashobora kukurokora ku gitego kimwe watsinze ariko iyo ari mubi yinjizwa nk'uko mwinjiza ntacyo akumara iyo byanze kwinjira hari imbere se ubwo arinjijwa none warinjizwa byinshi sibyo icyo gihe umunyezamu mubi nahana kugeza ibyo rero ngakoreka yuko umukinnyi mwaho gati mwiza umukinnyi w'imbere mwiza umunyezamu by'akarusho mwiza icyo gihe gikombe byarashobora ko Kiyovu yagitwara kuko urebye andi makipe Rayon Sports rate sigarana undi munyezamu Mazima Kandre ni umunyezamu kiraho gusa na bariya naba amateka nibyo basigaranye na abantu baba barazengurutse mu makipe menshi sinakubwira na abantu baba basigaye bakina ahubwo bari ukina kubera amagambo performance burya umunyezamu ushobora guhamagarwa mu ikipe y'igihugu ejo akaburamo indi myaka 3 ntabwo bakira umunyezamu ushobora apel ifite Rwabugiri n'umunyezamu bari barirukanye ajya muri Musanze agaruka muri Mukura apel rogera mwesubiza so wareba ugasanga rero nawe ni mu ikipe y'igihugu baraho so ibyo rero nibyo byerekana ko n'ikipe ifite gahunda yo gutwara igikombe itangira igura muri ba mukeba kandi none ikaba ifite umunyezamu mwiza by'akarusho n'ikagira umutoza mwiza nawe ni ikindi kintu bizakugora kubona abantu bafite umutoza mubi batwara igikombe Karekezi tumuzeho nk'umutoza wi utavugirwamo biragoye ko Karekezi bazaza kumubwira ibintu byo kugurisha imikino ngabyemere ntabwo abaza amafaranga sibyo kandi uko twamubonye mu Rwanda ajya kuva muri Rayon Sports mu gihe gishize byagaragaje ko ari umutoza utavugirwamo niba ari umutoza utavugirwamo rero azabasaba yuko yakora akazi ke kose nk'uko yishyiraho staff technique byose byikorere noneho we abaha icyo bita result ngira ngo bafite n'igihe kiza cyo kubaka ikipe yabo ngira ngo Kiyovu Sport umwaka utaha cyangwa se ukurikiyeho wendo uyu wa mbere kumenyerana n'iki byagorana ariko bagumanye umwaka wa kabiri n'uwa gatatu mu myaka 3 Kiyovu Sport niba gifite gahunda yo kugumana abakomeye ikanongeramo abandi bakomeye nta muntu yikuyemo umukinnyi ukomeye ikagumana iyo ekipe ikagumana umutoza nka Karekezi umenyereye ushobora gutoza umukinnyi mukuru ushobora no gutoza umukinnyi mutoya ndakubwiza kuri ko mu myaka 3 Kiyovu Sport izatwara igikombe cya shampiyona mu Rwanda urakoze cyane